Kaze na none kuri Jet KTTY TV. Aka kanya tujye kurebera hamwe website cyangwa se platform nshyashya mu bya cryptocurrency ushobora gukoreraho agera kuri rimwe n'igice kimwe by'idolari kugera kuri 11 n'ibice bibiri by'idolari ku munsi bitewe nawe. Iyi platform ni nshyashya no kuvuga ngo twebwe icyo dukora tukugezaho platforms nshyashya zitararenza amasaha 24 zibayeho, hanyuma ugahitamo bitewe na favorite yawe nuko byifuza nuko wenda muri platform mbimi imbere ebimeze. Niba turakora subscribe nkwibutsa gukora subscribe kuko ahangaha niho uzasanga amakuru yose ajyanye na business nshyashya za online ushobora gukora. Yes, nziza kandi izigezweho zitari zimwe zimeze nka ziriya zo muri Kenya bakubwira ngo nguzajya ngo ra video ngo tuguhenga amafaranga 30. Oya, ziriya zo gushaka abantu wapi, izi ngize zo ntabwo kwirirwa wiruka ku bantu ubabwira ngo bashore ngo bine 400 ngahe. Oya, hano ntabwo ariko biba bimeze, hano wunguka bitewe n'icyo wakoze. Okay, hanyuma urakanda muri link iri muri description, iyi ngiyi ikaba yitwa LTCoinAutoMining.com. urahita rero uhinjira ucyakanda urinjira kuri urahita ubona page imeze utya. Hanyuma icyo barakubwira ngo kora sign up, nkeka ko anari byo usohoreraho. Hanyuma urabona page imeze utya, ndayizumenga kugira tubisome neza. Hanyuma uraba ufite gutanga account information, hanga urashyiramo amazina yawe yombi, hanga urashyiramo username iryo ushaka kuzajya ukoresha, password hano urayisubiramo, nanone hano ushyiremo email yawe wangere uyishyiremo bwa kabiri. Hanyuma bakubwiye ngo setting a security question. Usettinga security question nshobora kukanda hano nuko ngo uhitamo ikibazo ushaka. Ushobora kwandikamo ngo what is my name, ni urugero wenda hano ugasubiza ngo my name is wenda light, ni urugero ahangaha biremewe nta wakuvuguruza kuko ni ibanga ryawe. Nuko ngo iyo wibagiwe password ushobora kwibaza barakubwira ngo shyiramo secret question cyangwa se ugahita ushyiramo n'igisubizo ako kanya ukahita uyiresettinga mu buryo bworoshye. Hanyuma hano kuri payment system ni uburyo uzishyurwamo, ushobora kwishyurwa mu bitcoin, litecoin, dogcoin bitewe na wari tukoresha. Ushobora gukoresha euro card hano kuri BL bitcoin byakunda, cyangwa se hano kuri teta ya TRC 20 yes byakunda, kuri euro card kuko euro card ikorana n'iyi ngiyi TRC 20 na Bitcoin gusa. Ufite yellow card nibyo byiza, gusa ushobora gukoresha na Binance yes cyangwa se Trust Wallet, iyo none byose babikubiyemo. Hanyuma ugahita ukanda kuri I'm not liable, tuka agreeinga with terms and conditions, hanyuma ugakanda registration, ako kanya uhita uba registered, hanyuma ugahita ukora log in ukinjira muri website bya nyabyo, hanyuma ugashyiramo username na password yawe ugakanda kuri I'm not robot, ugategereza ko kazaho yes akagati k'icyatsi, hanyuma ugakora log in ukinjira muri LTC Auto Mining dashboard. Nk'uko ubona maze kugeramo ndazuminga gatoya, urabona kuri balance biri mu madolari hariho 0.05 uvuga ngo nibwo yibona ni nshyashya. Hanyuma urabona ako kanya mining yo iba yatangiye already yes, urabona mining yatangiye active miner mfite 100 GH/s total withdrawal ni 0 yes. Hanyuma
ushobora kwibaza ngo hano amafaranga akorerwa gute. Uraza hano kuri purchase miner, kuko ngo ufite uburyo bw'ubuntu bwo kwinjirizamo, ariko bukwinjiriza amafaranga make cyane cyane ku buryo nubwo nta mafaranga wa make sinatinya kuvuga ko ntacyo yagufasha. Hanyuma ushobora kubayinga miner, yes, urabona hano kuri standard contract. Ahangaha ni peri, ni imara iminsi 10, yes. Hanyuma iyi ngiyi uyishyura amadolari hagati y'icumi n'ijana bitewe nayo ufite. Hanyuma ku munsi amake nawe yo wunguka ni kuva ku idolari rimwe n'ibice 12 kugera kuri ku idolari 11 n'ibice 2 nyine bitewe nawe washyize. Mushobora gushyira amadolari 20, ni ukuvuga ngo amake ni 10, amenshi ni ijana, ukagarukira ku ijana. Yes, birakunda. Hanyuma ushobora kujya muri auto contract, nayo ushobora kuyishyiramo amadolari agera kuri 50 atarenga 300 iyo imara iminsi 30. No kuvuga ngo inyungu ni amadolari 2.25 kugera kuri 13.5. Ni hagati aho nanone bitewe nanone nawe washyizeho. Urabona harimo ama contract menshi nk'iyitwa learning contract, ushyiramo amadolari 500 ariko atarenze 3,000, ukunguka amadolari 32 kugeza ku 192. Yes, ushobora kuba wakunze wenda iyi ngiyi ya mbere y'iminsi 10, uhita ukanda kuri click to select, uyikandaho rwose. Hanyuma icyo ukora iyo umaze kuhakanda, uba umaze guselectinga iyo ugiye kugura. Hanyuma hano hasi urabona dufite agatabulo kangaka, ndazuminga. Hanyuma barambwiye ngo amount to spend, twari tumaze kubona ko ari amadolari 10, ushobora kuyashyiramo avuye ku 10 kugera ku 100 hano muri iyi contract ya mbere. Hanyuma bakavuga ngo uradepositinga ukoresheje iki? Ese urakoresha Bitcoin, urakoresha Litecoin, urakoresha Dogecoin, cyangwa urakoresha ama USDD? Ushobora gukoresha Bitcoin, hanyuma ugahita ukanda kuri spend, ugahita ukanda kuri spend, bagahita baguha adresi uroherezaho amafaranga. Ya ngiyi hano akangaka ko hagati, nubwo ngo ushora 10 ukunguka 11.2 muri iyi minsi 10, urumva ko wungutse amafaranga makeye. Yes, ushobora gushoramo amadolari 50, nubwo ngo ukushemo menshi niko n'inyungu iba ari nyinshi. Umva rero, interested ibingibi wabikora, kugura Bitcoin kuri yero kandi ni ibintu byoroshye, turango twarabibonye. Ushobora kuzigura kuri yellow card, ukazohereza kuri trust wallet yawe, cyangwa se ukazohereza no direct. Ushobora kuzigura ukoresheje Binance, biterwa na wallet ukoresha. Ya no kunguko, hanyuma ugahita ubayinga iriya contract ya mbere, ugatangira ukinjiriza kuri LTC Auto Mining.com. Ahangaha tukugezaho business zigezweho, ugahitamo ikunogeye, tukugezaho izo gushoramo, izo kudashoramo, no kuri subscribe ntacyo uzigera utuburana. Reka nkubwire ngo wakoze kubana nanjye na Jet. Iyi ni Jet Gatti TV, ndabakunda cyane.